yacitse n'izindi zacitse gutyo gutyo. Ububasha n'ubudahangarwa Imana yamuhaye nubwo yaduha natwe tubukoreshe turi ukuntu twarwanya ikibi. Gusa icyiza kirimo ahangaha baterewe niho turi bubatabarire. Ubwo baterewe kuri digital turabatabarira kuri digital. Ubwo ibyaha biraha n'ubutumwa ariko muri cyo tubasanga aha. Nicyo nshimiye iyi youth time revival. Hanyuma mu minota mike twebwe twari twinjiye kuri YouTube turi kureba ibintu bitangiye kuba muri ya university. Urabona ko iyo bari kutwigisha ububyutse batubwira ububyutse uburyo bushobora kuza. Hari ububyutse buhera kuri njyewe ku giti cyanjye, hari ububyutse bwo mu muryango, hari ububyutse bushobora guhagurukira mu itsinda ry'abanyamasengesho bake runaka, hari ububyutse bushobora kuvuka mu itorero, hari ububyutse bushobora kuvuka mu gihugu. Kimwe mu bintu biri gutuma umubare w'abantu biyahura mu Rwanda no mu bindi bihugu wiyongera nuko abajene bafite abarole model hagati yabo nabo, hagati yacu twebwe nabo bantu tureberaho harimo ikinyuranyo kinini. Ibyo icyo bikora mu buzima bwacu bw'imitekerereze butuma ntanyurwa n'ibyo nshobora kubona. Turabasuje mwese bakunzi ba Youth Time Revival, tubahaye ikaze cyane mu kiganiro tugiye kugirana na bene data turi kumwe. Baratangira batwibwira kugira ngo tumenyane, hanyuma tumve ikibarimo, twumve package barimo. Turahera ku ruhande rw'iburyo. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Kalisa Bonfils Bonheur, ndi umusore ndakijijwe, ndashima Imana, ndumwe mu bagize umuryango mugari wa Youth Time Revival. Yego, twakomeza. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Ni Pastor Michel Zigirinshuti, umupastori nkaba nkorera i Gasabo ariho mbarizwa. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Ngirinshuti Olivier, nanjye nkaba ndi umwe mu bagize umuryango wa Youth Time Revival. Muri Youth Time Revival rero tugiye kuganira ku kintu cyitwa communication. Mugiye kutubwira ese communication ni iki, ni zihe ngaruka nziza tuzifitemo, ese ni izihe ngaruka mbi, ni gute twazirinda. Mbere na mbere turabanza tubaze Pastor. Ese Pastor, mbere yuko twebwe tubona platform turi gukoresha ubu ngubu za communication, mwebwe mbere hari izo mwari mufite? Se communication yanyu ya mbere y'ubu ngubu ni iyihe? Cyane numvise mu bibazo mbajije hajemo nk'abiri icyarimwe. Tubanza tuvuge gato kuri definition ya communication cyangwa se itumanaho ubundi ni iki. Itumanaho ubundi ni iki? Itumanaho ni uburyo ni Imana yabanje kurirema mbere y'uko wenda abahanga babikora mu buryo bw'ubuhanga bwabo Imana ibahaye, ariko Imana yabanje kurirema kuko buri itumanaho communication ni karemano. Ni karemano gute? Murabizi ko umwana akiri mu nda ya nyina yumva nyina, akumva na se. Communication iba yatangiye. Hanyuma niyo hari ibintu runaka bibereye hafi ye akiri no mu nda ngo bimugeraho. Umuhungu wanjye mukuru w'imfura yanjye yajyaga amucurangira, sinzi aho yari abimenyeye ngo amenye yuko izo ndirimbo zimugeraho. Yego, ni communication. Donc bishimishije hanze n'umwana bimugeraho. We yarabimenye umwana uwo mu nda nyine ngo yarabimenyaga ko yagiraga ibyishimo nyina akabyumva. Naje kwegera abantu babyize nsanga nibyo. Hanyuma ku muntu wageze imusozi ku isi yavutse, communication igatangira hagati y'umwana n'umubyeyi we nyina no kurebana. Kuri umwana watangiye communication unobserva, mu kureba. Bivuga ngo umwana ajya kuvuga buriya ariyo communication, noneho yirurangiza ajya kuvuga, kuko kuvuga ubundi niyo communication ya mbere Imana yaremanye abantu. No kuvuga ni nayo umumaro w'ururimi. Umwana ajya kuvuga afite byinshi byo kuvuga, yamaze igihe areba adafite ukuntu yagaragaza reactions ze.
ajya kuvuga arabikumbuye cyane abishaka. Niyo mpamvu ubona afite amatsiko cyane. Kwa kuvuga no gusaba n'abandi bana kugatuma hari amagambo agenda yunguka kumenya mu muryango. Niyo mpamvu ubona aho umwana avukiye ururimi rwaho rumworohera cyane. Communication niyo ngiyo tuyivuze mu magambo magufiya. Kera rero muri analogue ukuntu itumanaho ryakorwaga biratangaje, ryari rivunanye ku buryo iyo tubireba muri kino gihe twumva dushimira Imana ko Imana imaze kubyoroshya. No kuri turaza kuvuga wenda ama impact ari mabi cyangwa meza bigira, ariko duhiriye ku byakira byari bigoye rwose. Murabona aho twicaye aha ngaha twakoreye, hakurya yacu hari uwuhe musozi? Olivier? Kinamba. Hakurya yacu hakaba Kiyovu. Sibyo? Yego. Communication ya kiriya gihe, ubwo ni mvuga icyo gihe, ni ukuva kiriya gihe cyose cyo ku mwaduko w'Ababiligi w'Abadage n'Ababanje n'Ababiligi kuza kugera ku gihe cy'ubwami kugera kuri Repubulika, kwari guhamagara nijwe gutyo nyine uko ibaze guhagarara aha ngaha ugahamagara mu Kiyovu. Reka dusupoze ko byakumvikana ku muntu rwose ufite ijwi udafite makaraza yageragayo. Iyo abashumba bashoraga inka, urugero hari icyo twitaga guhangaza. Guhangaza ni inka ni ukuzishyira nko ku irebero, kandi ibuga zigiye kunyweraho riri hasi yo mu Rwampara sejemu. Inka ziri hehe? Ku irebero. Udahirira hasi mu Rwampara, kudahirira inka, iyo amaraga kubona amazi y'inka ikibumbiro cyuzuye gikwiriye, byasaba ko hamagara ngo nazire kure. Reba kuri mu Rwampara hasi ugamagara ku irebero ngo nazire kure. Icyo gihe hakoraga ijwi n'ikintu bita igikobwakobwa. Iyo ni communication y'icyo gihe. Aharenze aho rero ni ugutegura umwana wo gutuma. Kalisa mwana wanjye ngo tume, nk'uko Yesayi yatumye Dawidi. Yego ngwino ngo tume rero, nk'uko Aburahamu yatumye Eliyazari. Ngwino ngo tume, haguruka ungire Kabarore. Nta modoka, nta kintu na kimwe, ungire Kabarore kwa nyokurume, kwa so wanyu, kwa nyogosenge uhashatse, mungire kugira gutya. Kumvikana ko Kalisa atari bugende ngo agereyo uwo munsi, ntibishoboka. Ntabwo ajya kabari ngo ugere uwo munsi n'amaguru. Ubwo arara wenda mu nce za Kayonza, mu gitondo cyo zakomeze. Byari bigoye rero, byari bigoye cyane. Inyuma yaho haje kuzaho ikintu bita utwandiko. Ako niko nari ngiye kubaza. Ako rwose ntabwo muri ano rugana kavuze. Arakoze cyane. Utwandiko rero nitwo mwumvaga abatware bakoreshaga hagati yabo bombi. Umutware w'Uburiza, umutware w'Indorwa, umutware w'Ubwanamukari, umutware w'Ikinyaga, ntabwo navuga intara zose z'ikigihe, n'isaga cy'imigongo n'ahandi. Uwo mutware akaba afite umuntu umutwarira inzandiko. Yego. Abyumvise? Yego. Ubu umutwarira inzandiko nibwo butumwa mu by'ukuri bwakoze kamugira ngo niyo communication yaherutse mbere y'i digital. Hari akantu twebwe tukiri bato twarebye mu mafilme, akanuma. Sinzi ziriya numa uburere mwazihaga. Akanuma rero, akanuma ahantu kaba ari muri biriya buryo. Ntabwo inuma nta munyarwanda wayitumye ngo igende, ni Bibiliya. Impamvu bigarutseho, twebwe urumva twabibonye muri filime. Yego. Ntabwo nanjye nicaranye n'umusaza muri iki gihe cyacu ngo abinganirize. Twebwe iyo tureba amafilme yo ku ngoma z'abami, hari ukuntu rwose wajyaga kubona ukabona umwami yanditse urwandiko aruziritse akanuma mu ijosi kakaguruka. Buriya buryo koko bwarashobokaga kuba barera inuma bakazitoza. Nibwo icyo kintu ni digital nyine ifata analogue ikabivanga mu buryo bwa tekinike igashaka kwerekana l'importance de communication. Ariko se buriya paste nanone hari logique ingarutsemo. Inuma ishushanya umwuka wera,
kandi umwuka wera bimwe mu bintu akora ni messenger, yego ni utuzanira amakuru. yego Ese twibaze ngo aba artiste batandukanye bagiye batekereza ibitekerezo byo kwandika, hari aho berekana kugereranya umwuka wera, inuma, bashobora gutuma kubikora kuko n'abasomye icya gitabo n'imbabwe nyine cyo kugihe cya Nowa mu itangiriro nabo bayikoresha, kuko inuma niyo yakomeje gukora kanjite visite cyangwa sortie ijya kureba uko amazi yo muzura ameze. muzi ko yagiye deux fois igaruka nta handi ibonye ho kugwa. Troisième fois nibwo yabonye ho kugwa, hanyuma Nowa ayituma bwa kane ngo igende none izana ikimenyetso. Igiti yaguyeho bwa mbere n'ibindi biti birebire, ubyumva byakuze mu burebure, ariko icyo nticyari ikimenyetso cya burundu. Bivuga ngo ikimenyetso cya nyuma Numa yazanye ni ukuzana ishami ry'umunzenze. Yego. Muzi impamvu? Ni uko umunzenze ari wo giti kiba kigufi. Donc umunzenze wajya kuwubona ari uko amazi yakamye yose, mu gihe umuvumo wo ataranakama waba wawubonye. Aho ngaho pasite na Yesu amaze kubatizwa, uribuka uburyo yahamijwe. Messenger yari intumwa, niyo yaje itanga ubutumwa bwo kwemerwa kwe. Nibaza ko twebwe kuko turi kuvugana n'abajene, abajene benshi bagenzi banjye bareba filime, iki kintu cy'inuma twagiye tukibona mu mafilime atandukanye yo ku ngoma z'abami, byanga byakunda ubwo tubitwariye ahantu herekana k'intumwa nk'ikimenyetso cy'intumwa. Hanyuma mwifashishe cyangwa muzifashishe imirongo, hari mu itangiro nyine gihe cy'umwuzure, akaba kuri Yesu, urabyumva, ariko hagati hariya muri Hoseya naho hari mu murongo none wongera kuvuga inuma. Ubwo ijambo ry'Imana ryagiraga inama Efurayimu cyangwa ngo agire ubwenge, sibyo, amere nk'inuma. Hanyuma na Yesu atuma intumwa muri Matayo 10 nabwo yababwiye ngo kumera nk'inuma y'ubwenge batagira amahugu. Urumva rero inuma ifite byinshi simboliza muri Bibiliya. Ngiyo communication ya kera, itumanaho ryaho n'icyo gihe nuko ryari rimeze. Mu bintu by'ubutabera, ubu murabona ko muri kino gihe wenda mbabarembaye nk'ujya muri digital vuba, ibintu byose birajya muri systeme gusa. Yego. Ari ikirego gitangira kuri machine cyaroroshye, mukaza gusa mugiye gusomerwa nk'imyanzuro. Yego. Banashatse bayisubiza kuri systeme mukajuriraho. Ariko ibaze ko mu gihe cya kera ibyo twita transfert juridique, Urubyiruko yoherejwe mu rukiko runaka, niwe wijyaniraga dosiye ye. Barayifataga bakayizingazinga, bagashaka ibintu byose bifata bimatira by'amakakama maniragege, bakayifungira mu kintu. Bagashaka igikenyeri, murikizi igikenyeri? Igikenyeri turakizi. Bakagisatura gutya mu mukebyo, bagasesekamo, kazingazinze ukuntu, maze umuntu agatwara urega cyangwa uregwa, ubwo akakwitwarira yimukiye muri rukiko rw'i Nyanza, yoherejwe n'urwa Nyarugenge. None ubu ngubu communication biroroshye cyane. Wenda tukivuga muri impact nziza zayo zo muri kino gihe. Ubwo nyuma ndavuga kuri analogue kuko ariyo ndayinsabwe, ariko muri digital hamwe byiza byinshi. Murakoze cyane. Yego, urakoze cyane Pastor. Ndashaka kongera kukubaza ikibazo kimwe cy'amatsiko gitumye kiza muri njyewe. Tuvuze communication hagati y'abantu n'abantu yabayeho mbere. Ese kuri ubu ngubu cyangwa na mbere yaho, hagati y'ijuru n'abantu hari uburyo bwa communication buhari? Ni ubuhe? Hari kandi nabwo ubona bwaragize ikintu cyo kugenda bwivuriwa. Sibyo? Donc evolution bwagiye bugira ukuntu bugenda buhindura bushyiramo ibintu bya innovation. Reka tubyite creativity. Urumva, reka duhere ku Mana. Hari icyabayeho, Imana ari yo ubwayo yivugana n'abantu. Depuis la création, kuva kwiremwa kuza kuri ba Nowa, kuri ba Babeli ku munara,
yego kwa Aburahamu komusa. Noneho icyo gihe yagiraga uwo bita muri Bibiliya marayika ukomeye w'Uwiteka. Buriya marayika ukomeye w'Uwiteka, ariko urakoze cyane mukobwa wanjye kucyumbaza, wenda kiratuma n'abantu bava mu rujijo. Uzi ko uriya marayika ukomeye w'Uwiteka abantu batajya bamenya uwo ari we. Mu ijoro dufitiye ba Mikayeli, ni nawe ukomeye, niwe mutware w'amarayika burya, niwe mutware w'intambara. Tukagira ba Gaburiyeli ba mesenje, ariko marayika ukomeye w'Uwiteka burya yari Yesu. Kubwo nuko Yesu yaratari yafata iryo zina rya Yesu. Muzi ko ryahanuwe nyuma na Gaburiyeli aribwira nde? Mariya. Icyo gihe rero niwe wajyaga aza, ni nawe waje cyagiye mu mirwano ya Yesu, akamubona akamubaza ngo urinde, mu bacu cyangwa urumubisha cyangwa urumubisha, ati ngenje nonaha kubera umugaba ingabo z'Uwiteka. Hanyuma Imana yabayeho gutyo, babyita patriarche. Patriarche ni igihe cy'Imana n'abantu gusa. Yaje kugira igihe rishyiraho le médiateur. Le médiateur wa mbere yabaye Mose. Niyo mpamvu Mose bari afite amateka akomeye muri Bibiliya, kuko yajoga role zose, iy'ubutambyi n'iy'ubucamanza n'iy'ubwami. Aganisha akabona consolateur, byose akabikora. Aza kugira igihe rero nawe sebukwe amusaba gushyiraho kumufasha. Aho simatinda ndihuta kujya kuri communication. Igihe cyaje kugera haza kubaho abo twita bamenya, abahanuzi. mu by'ukuri bamenya n'abahanuzi, ariko akenshi ntibakunda kubita babamenya. Ntibakunda kubita abahanuzi, kuko we yabaga ari bamenya w'umwami runaka. Muzabona Asa yaragize bamenya we, muzabona Dawidi yaragize bamenya we, Natani undi yaragize bamenya gutyo. Ubwo bamenya yari kugira ngo reka tumwite wa wundi watwaraga kuriye, twavuga muri analogue, niwe waherezaga umwami message ivuye ku Mana. Nabwiwe ngo nkubwire ngo, narose ngo nkubwire ngo. Uwo bamenye uwo nguwo, impamvu bafite message nuko yashobora no gutanga message mu buryo bw'ikiganiro, atavuze ngo ni Uwiteka avuze. Par exemple Natani atanga message kuri Dawidi, murabyibuka, ashaka kumubwira ibyo umugore yasambanyije, akanica umugabo we. Yagitwaye mu kintu cy'ubwenge cy'umutunzi n'umukene, murabyibutse. Imana yaje gushyiraho noneho abahanuzi bane bakuru, byo twita itsinda ry'abahanuzi bakuru. Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli, Daniel akajyamo hagati y'abakuru n'abato. Nyuma ya Daniel hajemwo abo twita abahanuzi batoya, bahera kuri Hoseya kugeza kuri Maraki. Byose kwari kugira ngo Imana ikreye umurongo mwiza wo communicatinga hagati yayo n'isi. Gutyo muzi rero ko ibyo byose byaje kurangira bisabye ko Yesu yizira. Reka bari nsorezaho. Ibintu byabereye ku musozi muri Matayo 17. Burya ntabwo uvuga muri hariya muri Bibiliya, ariko umusozi ni Tabor, njye nawe ugiyeho. Barya abashyitsi babiri bababonekeye bagiye gusenga, Petero, Yakobo na Yohana, bajyanye na Yesu. Abashyitsi bahaje babiri, Mose na Eliya, bari baje muri handover. Iyo handover Mose yaraje guhereza Yesu itorero ryose yayoboye cya gihe cyose nababwiye. Rya torero ryose yayoboye mu butayu bwose. None Eliya we yaraje guhagararira abahanuzi bose bahanuye. Bamubwira ati I'm here, ndi hano mu mwanya w'abahanuzi bose twahanuraga. Iyo twahanuraga mu izina ryawe, niwe twakoreraga. Uje rero umuhanuzi mukuru muri twese, kandi nawe ukomeje ubuhanuzi, ngaho ngubu turabuguhereje komereza aha ngaha. Yesu rero akora umurimo kugeza azamutse. Amaze kuzamuka habaho wa mwuka wera Kalisa agize kuvuga. Mwuka wera aje mu mpano 9, hazamwe iyihe? Iy'ubuhanuzi, kugira ngo tujure hagati y'Imana n'abantu n'isi hakomeze habe communication. Ariyo mpamvu inyuma Korinto ukareba ikintu bita ubuhanuzi.
ijambo ry'Imana rivuga ngo ubuhanuzi ni ikimenyetso ku batizera mu gihe indimi ari ikimenyetso ku bizera. yego donc bivuga ngo iyo umuhanuzi ahanuye mu iteraniro ubyumva abatizera bavuga ati Imana ivuganye natwe. burya hariho Imana we agahinda gusa kumvira avuze koko kandi kavuga ibintu bikomeye bitaboneka bitanatekerezwaga ariko indimi zo ni ikimenyetso kugira ngo bo iyo bumvise iyo umunyamasengesho cyangwa ari umukristo ari mu ndimi bo bavugana ngo ni Imana ibiye nayo gusa urumva rero ni communication. yego Ni communication niyo mpamvu bisaba ngo niba hari icyo aherewe muri izo ndimi haboneke uzisobanura. yego Muri make ngarukiye aho ngaho iyo niyo communication hagati y'ijuru n'isi. indi communication rero usorejeho ngira ngo nayo use nkaho uyikomozaho gatoya. Tujya twumva amateka n'ubuhamya tugasanga kera abazungu bakizana ubutumwa muri Afurika, Yego abamisiyoneri. abamisiyoneri ntago byari byoroshye ko muhuza ururimi. Hari impano zakoze cyane kiriya gihe. Uyu munsi rwose aho turi kwigira icyongereza n'igifaransa n'izindi zitandukanye n'igishinwa zitakiri kugaragara. Iyo mu bitwigisha rimwe na rimwe muratubwira ngo habagaho impano yo gusobanura indimi. Kiriya gihe ngo yari yeze ikora cyane ku kigero cyo hejuru. Ese nibyo koko? Ntabwo nibwira ko iyi mpano yitwa iy'umwuka yo gusobanura indimi ni nayo ya nyuma yo gusobanura indimi niyo ya 9. Ni indimi se buriya? Ni gusobanura indimi. Okay, ukavuga indimi ngiye nkazisobanura. Iyo ariko rwose. ibyo bintu byose bikorwa mu mwuka. Yego. Ntabwo rero umudage reka bari impera ko nibo baje mu 1897 ntabwo umudage yavuga ikidage gutyo bisanzwe mu mubiri ngo umuntu agisobanure ngo ni iki ngo nuko akijijwe. yego Pastor, uzi ikintu mujya mutwigisha abanyamateka, muravuga ngo hari impano zakoze muri kiriya gihe zirakorana ku kigero cyo hejuru, kubera ko bari abagabo ntabwo bumvaga ururimi rwacu, natwe ntitwumvaga urwabo. Impano yitwa kuvuga indimi no kuzisobanura, nko muri Kongo hari imurenge, uwo mugore rwose wari uri mu nka yavagayo yuzuye umwuka wo gusobanura ururimi. Yego nibyo nanjye mvuga ngo hari n'abigeze kumenyeshwa. Wumve ko ubwo byasabye nyine kujya mu mwuka, sicyo nyine nari mvuze. Ntabwo umumisiyoneri w'umuswedwa kuko nibo bazanye ubutumwa hariya yaza ngo aganire igiswedwa gisanzwe hanyuma umuntu asobanure. Birasaba ngo hagire ujya mu mwuka ahabwe kujya gute gusobanura. Icyo ndacyemera. Hari agasenariyo rero nzi kabaye. Kandi kantu gatoya Inyarugenge hari mu Gakinjiro. Inyarugenge mu Gakinjiro haje umuswedwa arahaterana bisanzwe. Mu Rwanda tugira buriya aba interpreters babiri. Ntabwo rero mbavuga mu mazina nibo twajya kuko bizeyo kandi twabahereje kwigayo dufite impamvu niyo objectif. Noneho umusedo waterana hari Nyarugenge, umusemuzi yarara aho ngaho, natangara impano y'umwuka hasi mu iterano muri kagasengero kacu gatoye kakira kacyatize hasi mu iterano hariya umukecuru arasenga ajya mu mwuka. Agiye mu mwuka, umwuka wera aramusengera. Ijambo ryo gusengesha umwuka wera Pawulo ni cy'Abefeso, umusengesha iki umwuka uteka. Asengera mu mwuka, none umwuka wera asengera ibyifuzo bye. Wa mukecuru umwuka wera we ajya mu giswedwa. Wa muswedwa uri ku ruhimbi hariya ahabwa kumva ibyo umukecuru ari gusengeramo. Hanyuma iteraniro ryarahumuje ndihuse, umuswedwa abwira pastor uyoboye aho ngaho, nawe simuvuze si ngombwa kandi aracyariho, ati uriya mubyeyi ndamushaka. Bigutangaze ko interpreter uri aho ngaho usanga udusemurira ntiyamenye ya masengesho ya mukecuru. Nibyo nakubwira ngo birasaba rwose umwuka. Yego. Abantu be bari mu icyo kintu Imana yagikoze, wa mugari cyo kuvana umuntu hari akazari mu mwuka agasemura kugira ngo ubutumwa butambuke. Ariko mu by'ukuri saba kujya mu mwuka. Yego. Nuko
ati icyifuzo wasengeye nacyumvise, wakomeje gusengera kugira ngo Imana ikuvane mu burushyi, kuvane mu bupangayi, ubukode burakuzonze burakurushya, nicyo kintu kikurushya mu myaka ugeze muri zabukuru, kubaho ukode birakugoye. Baramwubakishiriza. Iyo ni communication. Ni communication rero. Urumva communication iri mu rundi rwego. Hari n'akandi nasorezaho wenda imurenge. Umugore rwose w'umukecuru yarasenze, we asenga mu magambo y'ururimi ahawe, naho ari kuvuga ururimi rw'abo bamisiyoneri baje. Ntabwo mbaye direct ngo menye ngo bari abahehe, numvishe inkuru nanjye gutya. Seruma icyo nagufashaho ni uko Kongo yose hanyuze abamisiyoneri bose duhu. Yego. So urumva yasengeye ni nabo bambukiye igihundwe hariya muri Cyangugu. Amateka rwose. We urumva yasengeye mu kirimi cy'iwabo. Noneho bo bumva ubutumwa Imana iri kuvuganira nabo muri urwo rurimi uwo mugore arimo asengeramo. Mu by'ukuri umugore we ntiyarazi ibintu ari kuvuga, nyine yumvaga ari ururimi rw'umwuka wera hawe. Bene rwo bumva ururimi yahawe n'urw'iwabo. Batwara message neza bati Imana ivuganye natwe. Biri kuvuga rero ko turi ku gice cya communication, uburyo Imana yakoresheje muri kiriya gihe cyanyu. Hari n'uburyo bwinshi izindimi yagendaga zikoresha kugira ngo itange amakuru hagati y'abantu babiri batabasha kuvugana mu rurimi bahuriyeho. Yego. Arakoze cyane Pastor. Reka twongere tubaze umujene turi kumwe hano witwa Olivier. Pastor atubwiye uburyo bwa communication buhari, adusobanuriye uburyo bwa mbere twita ngo na analog muri uyu munsi wa none, uburyo bwakoraga, agenda tubwira development yabayeho, adusobanurira nanone uburyo bwa communication hagati y'ijuru n'abantu. Turanyuzwe kubw'ibyo bisobanuro, ariko uno munsi ntabwo tukiri gukoresha uburyo Pastor yatubwiye bwa analog, hari uburyo bwa digital buhari. Ese hari amakuru waba ufite ku buryo bwa digital cyangwa uburyo buri gukoreshwa kuri ubu ngubu kuri communication? Yego, arakoze. Muri generation yacu uburyo muri digital bwabanjirije ubundi iyo urebye usanga ari radio. Yego, radio imeze nk'aho ari bwo buryo bukuzemo ugereranije n'ubundi buryo buri digital bwo guhana amakuru. Abanyarwanda cyane cyane abantu bo muri aka karere kacu ni abantu bizera radio, ku buryo iyo umuntu yumvisha ibintu kuri radio aba rwose ari hafi y'100% kwemera ko ibyo yumvisha radio ivuga ari ukuri. Ariko si bwo bwonyine, muri iki gihe cyacu hari uburyo bwinshi cyane bwo kubona amakuru. Hari radio, hari televiziyo, hari Facebook, hari WhatsApp, hari Instagram, hari TikTok, hari chat room, hariho uburyo bwinshi, hari YouTube, yego, hari za Twitter. Ubwo buryo bwose rero ubona ko ni uburyo abantu batanga amakuru banayakira, kuko ndibaza ko ari cyo communication. Ni uburyo dutangana amakuru, twebwe tuyaha abandi, n'uburyo tuyakira. Ni uburyo bwinshi, muri ubwo nagerageje kuvuga. Hari na Telegram sinayivuze, hari email cyane cyane mu bantu bakoresha ibintu bira administrative, iyo abantu duhererekanya amakuru mu kazi ka buri munsi, abantu benshi bakoresha email. Ni uburyo Imana iduhaye twebwe generation yacu, turi bamwe mu bantu Imana ihaye facility, ihaye uburyo bworoshye bwo guhana amakuru. Kandi ubwo buryo bwo guhanahana amakuru ni n'inyoroshyo Imana ihaye abizera kugira ngo dushobore kugeza ubutumwa bwiza ku bantu mu buryo bworoshye. Yego, digital systems. Olivier Mboni yavuze mu telefone ra? Oya, na telefone yavuze. Yego, telefone nibwo buryo, yego, nibwo buryo buri frequent cyane muri iyi minsi yacu ya none. Nubwo buryo bundi duhanahana amakuru urabona ko bwinshi muri bwo buraza budusanga bukoresheje telefone yacu. Nari mvuze ko ari amahirwe akomeye Imana iduhaye abantu bo mu gihe cyacu. Satani kubera ko ari umunyabinyoma ajya abeshya abajene n'abandi bantu batari abajene, ajya babeshya ko social media ari uburyo bwa communication ari ubwe, ariko mu by'ukuri ni ikinyoma.
ni ukubera ko satani ari umunyabinyoma, buri gihe cyose ajya agerageza kwiyitirira amahirwe Imana ihaye abantu bayo. Ariko abajene, abantu bakijwe, abantu bo muri generation yacu, nababwira yuko ubu buryo bworoshye bwo guhana amakuru ni amahirwe Imana iduhaye. Pasiteri wenda yaza kubidusobanurira. Ndibaza muri byinshi mu bimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu, hari kimwe kitari cyasohora, ni uko isi yose itaramenya ubutumwa bwiza. Yego. Koreya ya ruguru abantu ntibarumva ubutumwa bwiza, kandi icyo cya burundu buryo. Yego, Koreya ya ruguru abantu ntibarumva ubutumwa bwiza. Abashinwa benshi ntibarumva ubutumwa bwiza. Mu mashyamba yo muri Amazone hari abantu kandi nabo Yesu arabakunda batarumva ubutumwa bwiza. Ubushakashatsi buratwereka ko Abahinde ntibarumva ubutumwa bwiza. Ubushakashatsi buratwereka ko hari abantu benshi batari bumva ubutumwa bwiza. Imana rero duhaye amahirwe y'ubu buryo bworoshye bwo guhanahana amakuru, nubwo satani kubera ko ari umunyabinyoma ajya agerageza kubwiyitirira. Hari n'igihe abantu bakuru bo mu generation ya pasiteri bajya baducira urubanza bakavuga ati murapfuye, social media irabica, kandi koko iri guhitana bamwe muri bagenzi babo. Byo bwa communication ni amahirwe Imana iduhaye abantu bo mu gihe cyacu. Reka nongere mbaze Boneho gatoya. Olivier dusobanuriye mu buryo buri digital turi gukoresha muri iki gihe. Ese Olivier, ubona uburyo buri digital dufite bwa communication dufite kuri ubu ngubu tubukoresha icyo tugomba kubukoresha nk'urubyiruko? Yego, uburyo dufite buri digital rwose pe, nimba hari ikintu dukoresha neza mu masaha 24 y'umunsi, iyo ukoze evaluation ukareba umwanya namaze kuri communication, ubona ko niyo ya mbere ibanza intwara umwanya munini. Bivuze ngo communication ubwayo yabaye develope kandi pe mu buryo bwagutse buhagije, tunayikoresha neza kuko yo ni nziza. Hanyuma rero ntago ndaza kwinjira njye kuvuga ngo neza gute, ntago waye direct mbaze ngo se tuyikoresha neza according ko tugereranyije n'iki, ariko dukurikije twebwe ubuzima bwacu n'imibereho yacu ya buri munsi tuyikoresha neza, tuyiraraho, tuyirirwaho. Iyo turi kurya tuba tuyiyegereje. Mfite ama account menshi ku mapage atandukanye, mfite amafaranga nshora buri munsi kugira ngo mbashe kugura itumanaho, mbashe kwiconnecta n'abandi bantu. Umbaje amakuru ari muri Amerika nayakubwira. Mbega tubukoresha neza rwose cyane. Yego. Pastor, reka nongere nkugarukeho gatoya. Dufite ikibazo muri iyi minsi cyo kumva ko hagati y'ababyeyi n'abana nta communication igihari. Nicyo kintu cya mbere kiri gupfa. Hari gupfa communication. Boneho waratubwiye ngo communication iri digital yo tuyikoresha neza. Niko wabibona nk'urubyiruko? Ese nkawe nk'umuntu mukuru ubona urubyiruko dukoresha communication dufite uno munsi neza? Uko nabyumvise Bonera avuga, hari ikintu bita mu gifaransa consommer, akaba n'icyo bita exploiter. Nibyo bakora. Ubwo mu kinyarwanda ugenerarije bavuga donc murayibyaza umusaruro. Yego. Murayikoresha, murayinyunyuza, mbese bene yo murabinjiriza cyane, ariko ntitwavuga ko ari neza. Ni gute rero twavuga ko ari neza? Kandi kuba uhereye hagati y'abana n'ababyeyi. Iyi communication yaje ya digital, yaba Olivier yaba Bonheur babivuze neza ko yaje mu by'ukuri yahombye kutubera igisubizo. Cyagiye nibutsaga Olivier ibya telefone yari bagiye kwishyira mu bindi twavuzeho. Nuko nari nibutse igihe kimwe twari dufite inama y'abashumba. Iyo nama y'abashumba yagombaga kuba ejo, imaze igihizwe, abashumba bose bari invité, haba impamvu tumihinduka. Umushumba umwe wo muri paruwasi imwe yo mu kibazo rurimbo rwa Byumba n'abandi batari bakeya ntibabimenya kuko nta telefone bari bakagira. Mu gitondo
ahagurukayo aratega aza i Kigali atega n'indi ijya aho yari kubera mu yindi ntara ahageze asanga nta mihari kubera iki manque de communication navuga ngo yavuye aho yari ari pe aza yitabye urwandiko rwamutumiye kuko mbere bwari ubutumwa bw'urwandiko rwari nka ryari ntabwo ari kera ntabwo ari kera ni muri 2013 noneho icyo gihe nibwo bahise bajya mu kigo cy'igihugu kimwe muri kino gihugu gifite amatelefone dutangayo isoko cyangwa se dusabayo amatelefone baha abantu kandi dufata n'umurongo umwe wo gutumanaho abyumvise ariko urumva ko byabaye nka byari ubwenge buza ubujiji buhise reba ayo matiki reba umwanya abantu bataye kubera gusa ko nta communication yabayeho twumvikane ko urwandiko rwari rwemvise ariko telefone yo yari kwihutisha kubabuza mu gihe hari impinduka urumva rero mu by'ukuri digital ni nziza kandi birumvikana se waje wenyine ntabwo ari wenyine hari benshi buri wese yahombye ukwe yego noneho rero muri famille tuba tugeze communication yagiye gupfa maze ifata za mpande zombi abana ifite umwanya batwara ariko n'ababyeyi ifite umwanya ibatwara kuko nabo kwaba kwiga hari abiga online kwaba gukora akazi gasanzwe nk'inshingano z'umubyeyi gukorera urugo ibyo byabatwaye ukwabyo abana batwara mu buryo bwa communication n'umwana we naho ari ku ishuri naho aviriyeyo akaba ashaka kujya hehe kuri ya WhatsApp kuri Instagram kuri ya Facebook ibyo byose communication hagati y'abana irabura kandi pe mbabwije ukuri ko nta kiyirenze nta kiyirenze ubwo ushatse kuvuga nta kiyiruta cyatumye babura duhere kuri ya radiyo tukomeza amatelefone tukazana ibi byose tureba by'amashusho nta kirenze ko umwana n'umubyeyi basabana nta kibiruta muranabizwa no muri education maternelle uburere bwa kibyeyi ni ubw'ingenzi cyane ubwo tujya kwiga ku ishuri ukaza ku mwanya wa kabiri iyo umuntu yabuze buriya bwo hasi bwa kibyeyi ubwo ni uburere bimugiraho ingaruka mu bumenyi azagira uko bwabungana kose uwo muntu ugenda uyimubonamo ibyo murabizi muri psychologie birahari no muri sociologie niho ayo masomo yombi niho tubisanga bivuga ngo uyu munsi wa noneho ni ikibazo gikomeye cyane kuko ikikwereka yuko ibi bintu Kalisa yavuze ari byo kuba bikonsoma hari amasaha ushaka kwinjiramo nkange wenda nibwo mbonetse nenshaza kugira akantu nkora ugasanga network ninye yego bivuga ngo abayikonsoma babaye benshi icyo rero ikibaje nuko ayo masaha abana bavuye ku mashuri ababyeyi batashye bavuye mu kazi nibwo bari bagiye kubonana none bose aho kuza bakumburanye ababyeyi bakumbuye abana bakumbuye ababyeyi bose baje bakumbuye itumanaho yego televiziyo umupira Arsenal na Manchester iravaho kuri ikindi kipe ugaba bikunda nibyo bariho ntumuvugisha kandi ari se w'abana we reka tuvuge ko wakunda nyina nawe rero afite ikindi akunda kuri WhatsApp hariho umubyeyi ngewe nzi umubyeyi kandi ukuze urimo kureba filime akageza saa sita z'ijoro yego izo bazita amaseri buriya n'amaseri zimwe z'amaseri urumva si ibintu ntabwo byoroshye yego kandi iyo communication y'ababyeyi n'abana niyo yajyaga ivamo icyo twakwita affection umwana agakonsoma affection ya kibyeyi kuzageza igihe azahavira umukobwa nk'uriya akajya gukonsoma iyo umugabo we umuhungu akajya gukonsoma cyangwa kuyitanga ku mugore we none byarahagaze byaribanye kubera iki iyi communication ingaruka bizagira ni iyi vuba bidatinze kazi zaratangiye nuko umukobwa azajya ashaka nta rukundo rw'urugo afite kuko nta rwo nawe yabonye umuhungu ashake nta rukundo rw'urugo afite kuko nawe nta rwo yabonye kuko icyo umwana yabonye mu rugo nicyo agenda agiye gushaka mu rwe
wakumvise yego icyo umwana yabonye mu rugo kigenda giye gute gushaka iwe nicyo yubakira. Imana dufashe cyane. Ni ikibazo gikomeye cyane kuri communication kuko igeze ku rwego rubi cyane. Pastor aho ngaho tuza hagati y'ababyeyi n'abana yego aho wenda tuvuze handi hagati- ku by'ubugingo tuzabira ku kindi gihe cyangwa se Yego. simbizi. tuvuze hagati y'ababyeyi n'abana, hanyuma reka tubaze Olivier, tumubaze ikibazo kigira gutya ati pastor adufashije cyane kutubwira kuri communication y'ababyeyi n'abana, ese hagati yacu nk'urubyiruko communication dufite tuyikore ifite impact nziza cyangwa mbi? Ese imbi ni izihe turi gukoresha? Reka tubanze turebe imbi, kuko nk'ubu ngubu turebye kuri digitale dufite uno munsi, tureba hagati ya communication y'ababyeyi n'abana, turi kubona ko digitale iri kwica communication y'ababyeyi n'abana, kubera ko tanto iraba ari match cyangwa bibe ari seri cyangwa Instagram cyangwa ibindi bintu bitandukanye, cyangwa na telefone nayo ishobora kuba gap yo gukominika hagati y'umubyeyi n'umwana. Hanyuma turi kwibaza noneho hagati y'urubyiruko n'urundi, communication iri kudufasha kubona information nziza, ese imbi kubera iki turi kuzakira cyangwa kubera iki turi kuzitanga? Murakoze cyane. Communication hagati y'urubyiruko y'abajene n'abandi, mu by'ukuri mu gihe cyacu turavugana, turasharinga nk'uko tubyita, turahanahana amakuru, turacatinga, turahanahana amakuru, ariko amenshi ntago aratwubaka. Kimwe mu bintu biri gutuma umubare w'abantu biyahura mu Rwanda no mu bindi bihugu wiyongera, ni uko abajene bafite abarole model hagati yabo nabo, hagati yacu twebwe n'abo bantu tureberaho harimo ikinyuranyo kinini. Ibyo icyo bikora mu buzima bwacu bw'imitekerereze butuma ntanyurwa n'ibyo nshobora kubona. Kuko njyewe ndi umwana w'umukobwa wo mu Rwanda wiga muri kaminuza cyangwa muri segonderi, role model wanjye ni Madonna. Ndashaka kudodesha nkawe, ndashaka kumwigiraho ibintu byinshi. Iyo mbibuze ngira ubuzima bwihebye, kubera ko ntari gushobora kugera ku rwego rwo kubaho nk'uko wabaho. Kandi urebe umubare w'amamiliyari afite kuri account, urebe nanjye iwacu ubuzima tubayeho. Uko kwigereranya, kimwe mu bintu bibi social media iri gukorera abantu bo muri generation yacu, nuko comparison, uko twigereranya n'abantu baturuta cyane, niko Satani akomeza kudusobanurira ko dufite ibintu byinshi bihambaye tubura. Niko ubuzima bwacu bugenda bujya ahantu mu gahinda. Ubu ngubu dufite ikibazo, RBC iri kuvuga ko umubare w'abajene bafite depression, bafite agahinda gakabije, uri kugenda wiyongera. Hari impamvu nyinshi, wenda iyo si yo yonyine, ariko niyo ngiyo irimo, ko abajene bafite ibigereranyo binini bihambaye bibaruta cyane, kugeza ubwo bagera ahantu batekereza ko ubuzima bwabo butazashoboka. Ariko ijambo ry'Imana icyo ritubwira riravuga ngo nimba ufite ibyo kurya n'ibyo kunywa biguhagije unyurwe nabyo. Abajene, iryo ni rimwe mu magambo yo muri Bibiliya ashobora kuba babihira cyane, kuko turashaka kugira ibintu byose kandi turashaka kugira ibintu bisa n'ibyo abandi bafite. Kandi ikintu gitangaje nuko nkuko Salomo yabivuze mu mubwiriza, nta kintu gihora kigezweho. Uyu munsi nimba mfite iPhone 14 Pro, ejo mu gitondo hazazinduka haje indi, ejo mu gitondo hazazinduka haje indi. Ayo ma comparison rero ni kimwe mu bintu turi kwangirika abantu bo mu gihe cyacu. Icya kabiri, mu isi y'umwuka cyane, ubwo ngarutse ku rubyiruko rw'abakristo, iyo urebye usanga umwuka wa social media watwaye abantu kugeza ubwo ubambura ubuzima bwo gusenga, ubambura ubuzima bwo kwiringira Imana, ubambura ubuzima bwo gusoma ijambo ry'Imana. Umujene ugerageza, kandi ibyo bintu twese byagiye bitubaho, umujene ugerageza ni ufata amasaha iminota 30 kuri bandozi zanjye. Ubushize mu kiganiro twakoze twaravuze ngo abajene dukijijwe turamutse dufashe umwanzuro wo kujya gukora unfollow
unsubscribe ku mbuga nkoranyambaga z'abantu batugaburira ibyangiza ubugingo bwacu, tukabafatira imyanzuro nk'abantu bakijijwe, kuko abajene dukijijwe nitwe baterankunga b'ubwami bwa Satani, kuko nitwe tubaha like, follow, subscribe, bakongera igishoro, kandi icyo gishoro bakajya kugishora mu byaha. Abajene bakijijwe ndizera ko ibyo bintu bari kubyumva, tubafatiye imyanzuro babandi bose muzi mu Rwanda no hirya no hino, bariya abantu bahomba. Ziriya mbuga nkoranyambaga zabo bakuraho ubushobozi bwo kutwangiza, twabagabanyiriza ubushobozi bw'amafaranga. Rero turimo turangirika, ariko natwe tugatera inkunga ibitwangiza. Ngarutse ku byo pasiteri yavuze hagati yacu nko mu miryango, mperutse gusoma ahantu hamwe umuntu yakoze ubushakashatsi avuga ngo mu Bufaransa umwanya abana b'abakobwa ba kera bamaraga igice kinini, umwanya munini bawumaraga imbere ya miruwari. Uyu munsi igice kinini bawumara kuri social media. Abantu benshi biyahura babiterwa nuko babuze appreciation. Iyo nabuze urukundo muri mama narubuze muri papa, njya kurushakira ku mbuga nkoranyambaga, njya kurushakira mu buryo abantu bashimagiza ibyo nkora. Iyo abantu bose badashimye ibyo nkora, nabishyizeho mbiringiyemo positive ideas, bakaza batampa ibyo nashakaga, usanga ari bwo buzima. Abana ntibabuze ibyo kurya, ntibabuze ibyo kunywa, ntibabuze imyambaro, ntibabuze minerval. Abajene bagenzi bacu bari mu biyobyabwenge, uyu mwuka w'ubutinganyi uri kugenda utwegera. Kimwe mu bintu biri kuwutwegereza cyane si uko tubabona mu nzira batambuka, ahubwo nuko twagiye deep, tujya deep mu bushakashatsi bw'ibitwangiza. Nuko abajene bagenzi bacu bari kugenda bangirika muri make. Yego. Reka nongere mbaze Bonheur, uri umwe mu rubyiruko dufite muri Youth Time Revival. Ese muri Youth Time Revival turi gukora ku bubyutse cyane cyane mu rubyiruko. Ese iyi digital cyangwa iri tumanaho dufite hari ikintu riri kudufasha nk'urubyiruko? Ndibaza ko twebwe ikintu turi kubona dukwiye kwitaho cyane, ububyutse twumva mu mateka, n'ububyutse bwabayeho iyi digital itaraza. Twari tukiri ahantu muri analog, none twebwe tubaye generation itangiye gutekereza ububyutse, ariko twinjiye mu gihe cya digital. Ubwo tugiye guhuza noneho uko tugiye gufata impano y'ububyutse n'igihe cya digital twinjiyemo. Urabona ko kimwe mu bintu communication iri kudufasha cyane, iri kudufasha kwihutisha amakuru. Hari university yo muri Amerika, ejo bundi abajene barasohotse bararamya muri pause mu masaha ya lunch, hanyuma baramije byanga gukama, byanga gushira, byanga guhagarara. Hanyuma bari muri sale basanzwe bakoreramo mu masaha ya lunch, bakomeje kuririmba. Umuyobozi w'ikigo abonye amasaha yo gusubira muri activités z'ishuri ageze, abona kandi bya bintu bifite imbaraga ibyo barimo. Yakoze iki? Yabashakiye sale nini y'ikigo. Aba rero ibi bintu ndabona bifite ubuzima, bifite imbaraga, ntago aba bana wabahagarika. Abwira abatekinisiye ati mubateguriye sale nini, ariyo bakomezamo. Mu by'ukuri gahunda z'ishuri za nimugoroba zari zirangiye, bakomereza muri iyo sale, n'abandi bose mu kigo binjira muri sale. Abatekinisiye bashinzwe communication babashyizeho kamera. Mu minota mikeya tuba twinjiye muri iriya university. Baze kundebira izina ryayo, ndumva ntari Nasubuyi, ndumva Nasubuyi University. So ndumva ari naho ngaho, baze kureba neza ni Asubuyi University, ndumva naho ngaho. Hanyuma mu minota mike twebwe twari twinjiye kuri YouTube turi kureba ibintu bitangiye kuba muri iriya university. Urabona ko iyo bari kutwigisha ububyutse, batubwira ububyutse uburyo bushobora kuza. Hari ububyutse buhera kuri njyewe ku giti cyanjye, hari ububyutse bwo mu muryango, hari ububyutse bushobora guhagurukira mu itsinda ry'abanyamasengesho bake runaka, hari ububyutse bushobora kuvuka mu itorero, hari ububyutse bushobora kuvuka mu gihugu. So igihe cyose twagira umugisha wo kumenya ahantu igishashi cy'ububyutse cyakiye, biroroshye cyane ko bwa bubyutse n'imbaraga zabwo
tuzikwirakwiza ku isi yose, kandi uwizeye Kristo wese iyo mpano y'Imana yabasha kugira impact mu buryo budasanzwe. Ni nayo mpamvu ubona Yesu nawe mu bintu yagiye asezeranya abantu, yavuze ko mu minsi iri inyuma azazana icyitwa umwuka wera, ngo kandi azaba afite ubushobozi budasanzwe. Ndabona ko kimwe mu bintu Imana yabonaga na Kristo yahanuraga abona, iki gihe we yarakibonaga. Ndumva muri Daniel harimo ubuhanuzi bwerekana iby'ubwenge buzagwira bugakora ibidasanzwe. Ntekereza ko n'Imana ibizi neza ko communication ni ikintu cyiza gikomeye cyane. Mu gihe cyose impano z'Imana ziraza kuza guhabwa abana b'Imana, communication iraza kugira umumaro ukomeye cyane wo kubitwara kure cyane. Nsoza, muri iyo university byarangiye muri Amerika abarwayi babazanye aho ngaho kuri iyo university. Iyo sare yabaye ntoya, barabasohora bakorera ku muhanda, kuri uwo muhanda wo kuri university. Abanyamerika barazana abarwayi, barazana abantu baza kuramya Imana. Cyafashe igihe kiri hejuru y'ibyumweru 2 bari aho ku muhanda badataha bari kuramya Imana. Natwe turi on kuri channels zabo dukurikiranye event y'ububyutse. Ndibaza ko rero communication muri iki gihe turi gutekereza nka Youth Time Revival, turi gusenga Imana ngo iduhe ububyutse, ni igisubizo cyiza cyane. Kuba ubwacu twicaye kuri izi kamera za Youth Time Revival na Agape TV, twicaranye n'umushumba wacu, twicaye nk'abajeni, turi kuganira iby'ubwami bw'Imana, turi kwibaza ibiri kutwica uyu munsi nuko twabicamo tukubakikaho kugira ngo bitwangize. Ni uburyo bwiza bwa communication. Iyi ni revival already. Ubu twebwe turi mu bubyutse kubera ko Satani ntabwo yifuza ko twicara hano. Satani ku cyifuzo cye yakagombye kumva uyu mushumba yaratubuze, ari kurira amarira menshi, ibaza abahungu banjye n'abakobwa bari hehe. Ariko kuba uyu munsi twicaye hano nuko dufite umuriro w'Imana uri kutwakamo. Byanga byakunda rero communication ni igisubizo simusiga, ndetse dukeneye cyane kuyibyazamo umusaruro w'Imana yiduhereye kugira ngo ububyutse bugeraho Imana itekereza ko bugomba kugera. Murakoze. Arakoze cyane Bernard. Reka tugaruke kuri pastor. Twabonye wadusobanuriye communication. Dusobanura communication hagati y'abantu n'abantu, dusobanura communication hagati y'Imana n'abantu. Ariko tubona ibibi byayo, tubona n'ibyiza byayo. Uno munsi dufata ko communication iri digital iri kudufasha, iri kudufasha ko communication yihuta, speed. Ese ni iyihe nama wagira urubyiruko cyangwa muri bya byiza bya communication iri digital, iri navuga ngo speed, ku buryo divine speed turi kugira muri iyi revival ikorana na divine ikorana na speed na digital speed? Ni gute twabikoresha? Ni gute watugiramo inama hagati yo kugira ngo destroying umuryango? Kuko ntekereza ko itorero ryubakira ku muryango. Umuryango utameze neza, itorero ntabwo ryamera neza. Ese iyo divine speed twifuza muri iyi revival izahura gute na digital speed dufite, kugira ngo noneho byose ijambo ry'Imana riravuga ngo bigirira hamwe kutuzanira ibyiza, kugira ngo ya speed ishobora kutuzanira ibyiza itubere mbi, ahubwo itubere nziza. Cyane iryo jambo waruvuze rikasa n'ubuze ukuri vuga neza, riba mu nzandiko Paulo yandikiye Timoteyo, yandikiye Abafilipi, byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza, ariko ngo ni kubaboneye. Kubaboneye byose bifatanye kutuzanira ibyiza. Ndashaka kuvuga gatoya mbere yuko nsubiza ikibazo mbajije. Mu bintu Olivier yavuze hari icyo ndi buvugeho gatoya no ku byo Bonheur yavuze. Ndibuka igihe kimwe ubanza mwari mutari mwavuka, Abasuweduwa bakoresha ikintu bita traité. Traité twari udupapuro duto tw'ubutumwa bwiza. Urugero, hari agatete kitwaga kavuga ngo Jésus revient bientôt. Es-tu prêt? Gutyo gusa. One page. Akari kavuga ngo la dette payée.
umwenda wanjye warishyuwe, urabyumva, n'utundi bafata uduteme dutandukanye, ariko akaba ari agapaje kamwe akabije kuba kanini kakambukiranya gutya. Utuntu twakoze umurimo. Kubera iki? Ivugabutumwa ryagize igihe abatuzaniye ubutumwa bwiza babona ko mubize ntiriri mu kugerayo cyane. Les intellectuels ntibari mu gufata ubutumwa neza, babifashe nk'iby'abaswa. Utwo tuntu two bakoresheje, umuntu akaba yahaguruka ahangaha w'umumisiyoneri yagera nko ku kinamba ahangaha agaturuka ku kinamba aduta mu muhanda bishaka, agatumva ntabura ugatoragura, nihagira utwumuye guta ahantu tukazahanyagirwa nta kundi, ariko nibura muduterete nk'ijana ntaye 10 badutoragure. Ubutumwa buvuga gutyo, urumva ni uburyo bumwe mu bwakoreshejwe. Noneho iki kintu cy'ububyutse Bonheur yaravuzeho, akavuga ati hari ubw'umwe, hari ubw'itsinda, hari ubw'itorero, hari uko byagenda kose n'iratorero, icyo gishashi cy'umuriro hariho kiba cyaguyeho mbere. Ni nk'uko imbabura yose ifatizwa n'ikara rimwe. Iyo umuntu agiye kurahura ntabwo amuha imbabura yose y'amakara yaka, ahubwo amuha ikara rimwe kaza gakongeza imbabura yose. Nyamara kandi no mu kuzima ukuye muri mwe n'uburyo aba ryari ryatukuriye ryaka karishyira ku ruhande, si ngombwa amazi kurivana mu yaka, byarizimya gusa bitaritayeho amazi. Rero ububyutse ni ikintu gishobora kwihuta mu buryo bwa digitali ikabigeza kure pe, kuko ivugabutumwa reka nitangeho urugero jyewe ndashimira Yesu wazanye digitali mu buryo bwa communication, nkaba nkurivuga ubutumwa ahantu nta ndege nteze. Sibyo? Ijoro ryakeye ejo nari kuri conference mu Bubiligi Bruxelles, nari nkurikiwe n'abantu ba Polande, ba Finland, ba Canada n'ahandi. Uyu munsi nimugoroba ndabari kuri Zoom conference muri Canada, nkurikiwe n'abandi bantu batandukanye. Urabyumva? Minsi yashize ni muri Australia gutyo. Icyo kintu numva ngishimira Imana kuba digitali mu gukora umurimo mwiza w'Imana, ngo turi mu cya kintu cya divine spirit. Noneho digital nayo iyi ngiyi ifite imbaraga ziri satanike ku bayishyizeho. Nibwira ko ababikora, inganda, abashinga utu tugo twose ntibaba bazi ikizakora. Aha tubumve tubabarire vraiment, ahubwo satani we araprofita. Satani agacreatinga, ahubwo araprofita. Ni naho hambere agirira esheke, araprofita. Iyo kubonye uburyo guprofita. Noneho digital ikintu mu gukora muri no minsi kibi ku rubyiruko, ku itorero, ku muryango n'ahandi hose, nuko abantu baramutse batayitinzeho, icyo ni kimwe, no pas longtemps, kudafata igihe kirekire kuri yo, ukayijyaho ugiye kwikoresha ibyo uyikoresha. Kandi babwira inshuti zanjye, tuzi ko ibintu bikorwa n'abazungu, siko tubyita ngo n'abazungu babikora. Hanze aho nirwo mvugana n'abanyarwanda bari hanze, namwe mvugana nabo si jyenyine, nta mwanya babona. Mwarabonye namwe inshuti zacu bavana iwacu cyangwa abana bacu bo muri Amerika, Australia, Uburayi n'ahandi, mubona bagira umwanya ushyiraho ibintu akazabisubiza nyuma y'icyumweru, nyuma y'ukwezi. Siko mubibona mwebwe? Ni ukubera iki? Hariyo activité, sibyo, zo kwitunga zirenze ibi ngibi. Ngere mbabazwa nuko birimo kurangaza abana, reka mvuge abanyarwanda cyangwa abanyafurika bari bakiri mu nzira y'amajyambere. Icyo kirambabaza. Uyu muntu waraye kuri WhatsApp ijoro ryose, muzi ko ikigo MTN n'ibindi bigo, ariko cyane MTN yaje gushyiraho n'ikintu nakwita nka promotion ku bana bato. Muzi ko ari kuri age y'imyaka ingahe ari Euro. Aho nawe tekereza, nta muntu mukuru wabijya ibyo ngibyo. Niyo ugerageje kubyinjira mu bishaka ushaje, barakubwira ati we nta
ntabwo urimo ugenda washaje none iki kintu bashyizeho kiratuma abana aribyo bakora muzi yuko itangira hari igihe bitangira cyatangiye kuba konsome après minuit. yego bamwe hari abayita yoro hari yitwa jama gahoda urumva ibyo nibwo byumvise giye guhangaha yego noneho ndenda kuvuga ikintu giteye gutya rero uyu muntu waraye ijoro une fille un garçon qui a passé toute la nuit wafashe ijoro ryose atatinga akaba asinziriye mu rukerera yego dizo ni umunyeshuri wenda n'urugero niba atiga ku manywa yiga nijoro murashaka kumbwira ko iyi fatigue itari mugire ingaruka ku ishuri tuve ku ishuri ntimugire ingaruka mu rugo bya bintu byose umubyeyi yagomba gutoza umwana gukora mu rugo aracyabikoze ntibishoboka hari ahantu wageze uvuga kuri depression irenze urugero iriho kandi itewe n'iki na digital wa mwana nababwiye cyagiye ntangira wabuze affection muri maternelle akayibura akazamuka akagera ku rwego yikonfiya ku mudo we ahantu nawe akaza mudesova kuko ni umuntu abaye desi ku babyeyi be pourquoi pas ataba desi ku bandi kundi mumenyeshe ko uyu muntu yikonfiyeho ntanamuzi nicyo kintu kirambabaza Amerika ntabwo uyu muntu akuzi urimo kwikonfiyaho uyu mukinnyi w'umupira ntakuzi uwo muhanzi wavugaga ntakuzi uyo gusubiza nk'urimo kumwinjiriza ako ntagakuzi nta kintu yanagufasha kibe financial kibe spirituel kibe mu buzima bwose busanzwe ntacyo yagukorera nubura ikintu mukuraho muri byombi uzaba ubaye desu mu buryo bubiri bwa kabiri wabaye desu ku ruhande rw'ababyeyi bawe ubaye na desu kuba wari wiyiringiyeho ngiye kugera kuri deception ya gatatu rero noneho reka rero ushake vuga uti icyo navuze ndakibonera ku mugabo wanjye ndakibonera ku mugore wanjye nugera usange nawe yifitiye icyuho cy'amarangamutima kinini kitigeze cyuzura habe no gucagata yakigushakiragaho nawe rero basanze nawe nta kintu cyo kumufite ndibaza iyi famiye nshyashya uru rugo ruvutse uyu muryango utangiye murumva uriho ntabwo uriho niba mwarakurikiye ikiganiro natanze cy'impamvu 12 z'amadivorce n'umwenda wacyumvise ntabwo natanze impamvu 12 zitumye divorce ifashe indi ntera muri byinshi navuze rero mama ntabirondoye navuzemo ko turi mu ngaruka les conséquences za orphelinage ubupfubyi niba quelqu'un ou quelqu'un une fille un garçon yarabaye imfuye ku myaka 7 5 ntimuziko byabayeho se umwana aririra aba responsable de soi-même et des autres bari umuntu n'abashiki be mbibutse ko kuri ya myaka ntabwo umuntu bari akagira responsabilité nta maturité muhesha kuba responsable w'abantu bafite ariko kubw'igihe yabaye batyo bazamuka batyo mbibutse ko nubwo urimo kuzamuka batyo farije igakora ibyo igomba gukora ibigo bifasha bigafasha za compassion n'ibindi utwana tukiga ariko ntidushobora kuzuza ya gap iri hariya y'ikintu yabuze impossible tujye tuvuga kuri ahubwo Kristo afite ubushobozi bumura aba bantu n'ukuri noneho uyu muntu azamutse gutyo azamutse atyo hanyuma b'abana bose ugize ngo arakura yagera kuri ya maturité ifata responsable akimenya wenyine ndakamenya wenyine twibukiranye ko abavandimwe kugira ngo umuntu ajye kumvira mukuru we ngo ni ikintu uko yabasigaranye amwumvira uko yumviraga se ntibishoboka kuko afite igikomere cy'uko arimo kumvira atari wakagombye arakibaza ngo ariko ubundi uwo muntu ari yazize iki noneho wa muntu wabayeho
atagira control. Yego, wa muntu wabayeho atagira ikimugenga, ni umukobwa nkawe, ni umukobwa nk'uriya, agiye kuba under control of someone. Umubwira ngo ndashaka kumbwira ahantu wahoze ko ça fait 18 heures, wari uri hehe? Serious kandi uwo ni umugabo ugira ngo arebe ko yakuba ku rugo rwe akaba umutware warwo. Yego, si umutware se? Si abatware cyangwa ibyo muri byanga mwibeshye mu byanjye. Ayewe, aho zihiye naho zisinyuze naho bicitse naho uri mu kubyanga. Uyu muntu yajya gusubiza agasubiza nk'aho akiri wenyine. Kandi uyu mwana w'umuhungu yari atangiye gucreate ikintu cy'ubutware cy'ubuyobozi. Ndabyibuka nabyigisha muri leadership. Leadership bavuga ko buri gihe itangira ahantu hose haba ari umuntu urenze umwe. Kandi leadership iri creating ubwayo yishyiraho uwo mwanya yishyiraho hagati ya Olivier na Bonheur ari babiri. Bavuye iwabo muri Gisagara baje gucumbika Kigali. Uwo mwanya umwe ahita bavuga ati tuzacumbika mu Kimisagara hafi ya Nyabugogo, hafi y'Itumanaho, hafi y'isoko. Okay, hafi ya gare na depression. Ubu rutangiye kuzana ibitekerezo aba yabaye leader burya. Tuzagura umufuka w'amakara, tuzadugura umuriro w'icyumweru gutyo. Uwo muntu utangiye kuzana iyo migambi aba yabaye leader. Rero uyu muntu, umwana w'umusore wari ugiye gutangira gucreating uburyo imiyoborere y'urugo rwe izagenda neza, ahuye n'umuntu umbabarire mvuge ngo umeze nk'aramure ari umurebele. Wigenze kuva ku myaka ingahe? 5, 7, 10 n'ingahe? Ntabwo azi niba habaho ubundi buyobozi, ntabwo azi ko umuntu afite son supérieur, ntabyo azi. Atari ikibazo. Hanyuma rero tunibuke ko igihe cyose yagiye abona nta muntu mukuru yashatse, yagiye hehe? Kuri digital. Agiye kuri digital ahasanga ba bandi bose babayeho gutyo b'abazungu. Twibuke ngo ko abazungu Abanyarwanda bakimureberaho icyitegererezo, n'uwo muribeho kandi nawe ntimuzi ukuntu barakuze. Birasaba iki rero? Muzi ko leta y'u Rwanda ntabwo itagize ngo abantu babone imiryango. Ivanaho ibigo ishyiraho na muki mu miryango. Bageze mu miryango basanga cya kibazo nahereyeho. Basanga hariyo televiziyo guhera saa 12 nageze mu rugo. Utayiro hari mu cyumba kuri telefone ye. Sibyo? Kuri machine ye. Birasa rero utuntu twe. Ibyo arebye byose kandi mwibuke ko observation buri gihe ibyari icyo bita development cyangwa comprehension. Iyo urebye ikintu cyangwa bikunda, cerveau yagomba kugikoraho research. Nicyo kibi cya pornography. Ntituzi igihe umwana yatangiye kurebera pornography, none turibaza igihe yatangiye gusambanira. Naho kumbi igihe yarebeye pornography nicyo yatangiye gusambanira muri mind, sex yaje kuba nyuma. Kandi tutabizi, ababyeyi batabizi. Digital imirangiza. Nyamara pe nkuko nari mbivuga tugana ku musozo wenda simbizi, bishobotse abantu bakayikoresha ibyo igomba gukora. Communicate, tukamenya tumenya, tukamenya ibyo tureba, tukigiraho. Muzi ko abantu bigiraho. Hariho porogaramu y'icyongereza murabizi, murabyumva. Hariho za Google ukora research, harimo dictionnaire, harimo iyi ifite ibintu byinshi kandi byari bikiza. Ariko ikibazo umwuka wa Satani uriho uratuma abantu bikoresha mu byangiza ubugingo. Rero nk'uko ubutumwa bwiza bwagiriraga abanyabyaha mbere digital itaraza, n'ubu ngubu ubutumwa bwiza bwabagirira umumaro muri kino gihe. Ariko urumva ntitukibasanze mu rusengero, ntitukinakoze concert yo hanze. Hari aho muhiruka nta giterane cyo hanze kikiriho, urabyumva. Kandi n'umurarika ngo aze mu giterane kiri bubera ahantu muri Kigali mu stade runaka, ntago ari buhaze bimse ko ari igiterane cya korali n'abigisha. Abyumvise cyo kora ni haza umuhanzi runaka uririmba ibintu runaka, baraza ndetse banishyure. Icyo nacyo nzi kugitekereza, ndavuga ngo ibiririmbo byose bipfuye ubusa bidafite ikintu bimaze. Icyampa Imana ikaduha ubundi buryo bwo guhangana nabyo. Yari yabiduhaye
umugabo dufite muri kino gihugu witwa perezida wa repubulika yacu y'u Rwanda, umwuka w'Imana ajya amukoresha ibintu ngiye nkabikorera analize nicare hariya. Bigeze kumusaba nk'inkunga, ndagira ngo byari byaciye mu nzira y'inkunga yo gufasha abahanzi b'abanyarwanda. Ahagarara gutya kuri mikoro ye yifata gutya, ati niko inkunga mugira ngo ntere, mwagira ngo ntere inkunga, inyoni yaridunze. Inyoni yaridunze, ibyo ni umuntu yatera inkunga. Kuva yavuga iryo jambo, iyo ndirimbo ntabwo nongera kuyumva. Kandi yabaga iyo ndirimbo murayizi, yaridunze iri mu giti, bwira Mukandori yacitse n'izindi zacitse gutyo gutyo. Ububasha n'ubudahangarwa Imana yamuhaye, nubwo yaduha natwe tubukoreshe turi ukuntu twarwanya ikibi. Gusa icyiza kirimo ahangaha baterewe niho turi bubatabarire. Ubwo baterewe kuri digital turabatabarira kuri digital. Ubwo ibyaha biraha n'ubutumwa ariko icyo tubasangira nicyo nshimiye iyi youth time revival ukomeye izabakoresha. Kandi vraiment pray, iki kintu tugisengere, muzari ikintu kizakora. Umurimo wacu no kuvuga gukora mu kwa Kristo. Hari igihe umuntu azumva ibi bintu ari mu cyumba cye, yari kuri chat, yari kuri Facebook, kuri pornography, abona kaguyeho. Yego Yesu agaherekeze, kamukore, kamwihererane, kamutunganye, nta mushumba uhari, nta mudiyakoni, nta mwigisha, kamuteke, kamuhishe, kamukarange, mu gitondo abyuke yahiye. Amen. Nicyo nkundira imbaraga z'ubutumwa bwiza. Haleluya. Amen. Nicyo nkundira imbaraga z'ubutumwa bwiza. Twebwe umurimo wacu no kuvuga. Rero mbisubiremo ibi bintu, ubwo igitero kiri kuri digital, kiri kuri YouTube, kiri kuri Facebook, kuri bya bindi byose mwavuze, aho hose ntarondoye. Ni muri kina twabura tujya gute tujyana ubutumwa. Imana ibamugisha. Amen. Murakoze cyane. Mu gusoza iki kiganiro turagira ngo turahera kuri Olivier agende atubwira ese ni nk'urubyiruko ni iki kintu twakora kugira ngo ya revival mu rubyiruko, kuko kuri ubu ngubu twasomye ba Petero, dusoma ba Pawulo, twumva amateka y'abamisiyoneri. Abamisiyoneri bigisha ba sogokuru bigisha ba data inzira z'agakiza. Ba data baratwigisha, ariko hari gap hagati yatwe na ba data, harimo gap. Urabibona ko bari kugenda, bari gusaza. Uno munsi turabita ba data, ariko ni ba sogokuru b'abana bacu. Ese ba sogokuru b'abana bacu bazagira impact gusa twebwe abana bacu nk'ababyeyi tuzabyara ejo bundi, abana tuzabareresha iki? Twavuze ko kuri ubu ngubu social media cyangwa buri wese aragisubiza, yego, buri social media ifite impact ikomeye. Ese twebwe nk'urubyiruko ni iyihe role dufite yo kugira ngo noneho fulfilling ya gap? Yego. Amusuri sinzi niba ari ngiro rugiye kwijambo, akunda ribasabye. Yego, nta kibazo. Kukuvuza akantu nkorwa ahantu ngira n'uvuga nanasoje, buriya n'uvuga nasoje. Mwaba mwibuka isezerano rya Kanani? Imana itanga bwa mbere irihaye nde? Aburahamu. Itangira 15 mirongo 12 kumanuka 14. Iyo sezerano ikomezanyije na Isaka. Mwitangira 26 umurongo 22 kugera kumeza. Iri komezanya na Yakobo mwitangira 35 guhera ku murongo 12. Yego? Natangajwe nuko ya Kanani Imana yemereye Abisirayeli. Bariya les grands-pères mbete gutyo. Sibyo? Kuko ari batatu. Rijya gusohozwa ryasohoreye urubyiruko. Imana ishimwe. Amen.
urubyiruko nirwo rwagiye rwinjira muri Kanani. Natangaye, hari umunsi Imana avuze ngo abantu mwese murengeje imyaka 20 ntaho mukigiye, kandi mwese murayirengeje rero. Mu kubara niho byanditse igice cya 14. Kanani yinjiwemo n'abari urubyiruko rwavukiye mu butayu mu nzira. Imaginez ça mes frères et sœurs. Yinjirwamo n'abantu qui n'avaient rien, aucune promesse. Nta sezerano bahawe, nta masengesho babisengeye, ntacyo babibwiweho. Barumva gusa barimo bogi Kanani gusa, nta bindi. Kanani bamusenye wacu babwiwe. Sibyo? Abo nabo binjiyeyo. Ndashaka kubabwira ijambo Imana yababwiye, yahise ibwira, ariko naratangaye, Imana iratangaje. Gute iki kwa kabiri igice cya 4, Imana abwiye Mose ngo ntegurira ingando y'urubyiruko. Ngiri cyo mvugana nabo. Arabahamagaza baraza. Imana ibabwira amagambo mu gice cya 4, iravuga ngo rubyiruko rw'Abisiraheli, baso wanyu basogokuru bashire mu butayu. Bamwe nabisha umunsi banyitotombera, abandi mbica umunsi basambana mu butayu bari inyuma bazihaza, abandi mbica umunsi baramya Bayali ahitwa Pewori. Ariko vous qui reste, mwebwe muhonotse mucitse ku icumu ry'icyo kintu, nimwe mugiye kwinjira muri Kanani. Please, ndabasaba ibintu bibiri. Amategeko yanyu uko nakayatanze ntimuyagabanye, ntimunayongere, mubone kwinjira mu gihugu. Ngiki kintu urubyiruko rukeneye muri ino minsi. Urubyiruko nirwo rugiye guparticipa mu bubyutse bugiye kuza kisagiye gutanga, kandi yabutanze bwaje. Niba dushaka ko urubyiruko ruba muri ubu bubyutse kandi rukabamwo inkingi n'ingingo z'ingirakamaro, yego, nirugabanye ibihe rufata kuri digital, ku itumanaho. Ndavuga rugabanye ibihe bibi, bya pornography, bya biki byose bareba, bya biririmbo bibi bumva, ugasanga umuntu yabaye drogué par la musique, ibintu bitsimumaro. Noneho ahubwo igihe cye agikoreshe arebaho ibyiza, kuko biriho birahari, arebeho ibyiza, kandi arebe uburyo ayiha igihe gitoya akanuba ku buzima bwe busanzwe. Ubwo ni kwa kwiga gusa umwana yihe gahunda uvuga ati jewe nzajya njya kuri YouTube une fois par jour iminota runaka, nongere rimwe mu cyumweru igihe runaka, ngiye kureba kandi ibi nibi. Urumva tugabanyije igihe kandi tugiyeho par but, dufite intego runaka. Ibi bintu bizabafasha. Akoro nkongeye kucyane nari navuze mu kanya cyuko n'umwebwe urubyiruko rukijwe, nimushyireho ubutumwa bwiza, mutinyuke mu bushyireho. Namwe kandi mbasabe mwere imbuto, kuko imbuto zanyu niba twasanze bivuze ko hari umuntu ushaka arora umudo, yego, bien sûr umuntu nakubona ushyiraho ubutumwa kenshi kandi bwiza, uzamera nk'umubyeyi w'abatisimu agushakiye umubyeyi umurera. Witeguye kumureresha iki wowe? Ufite iki wowe? Yesu abafashe, abahe bagage ikwiriye, muzareresha abana bagiye kuvukira hano hantu, kuko bazavuka. Imana ibahumugisha. Reka dukomeze nyina Olivier noneho atubwire ese ni iki kintu muri youth time revival cyangwa mu rubyiruko rufite ububyutse uno munsi dukwiriye gukoresha kugira ngo ya gap iri hagati ya ba data natwe n'abazadukomokaho kugira ngo tuyifulfillinge. warakoze. Ibyinshi pasiteri amaze kubivuga. Muri generation yacu dukunda hano muri youth time revival dukunda gukoresha generation yacu. Iyo tuvuze generation yacu tuba turi kuvuga abantu bo muri iyi myaka yacu. Generation mu ijambo ry'Imana iyo usomye usanga ahantu henshi yaragiye ifata imyaka 40. Mu myaka 40 usanga ariho generation yagiye ibaho. Rero muri generation yacu byinshi pasiteri amaze kubivuga. Kimwe mu bintu navuga dukeneye ni iki? Nuko dukeneye gutangira mu kwizera Kristo. Ibintu turi kuvuga byo guhindura isi, by'ububyutse, umuntu utarizera Yesu nk'umwami n'umukiza, twamugira inama yo kujya gutangirira aho ngaho, niho bahera.
icya kabiri kuko imana iduhagurukije ntiducibwe intege n'impamvu nyinshi zitandukanye. Dutangira muri Youth Time Revival, imana yaduhaye ijambo ry'umunsi Dawidi yajyaga ku rugamba, ajya yari umusivile atazi ibyo kurwana, ageze yasanga bakuru be Goliyati yabateye ubwoba, bakora comfort zone mu myobo. Abajene bari kudukurikirana nababwira yuko dufite bakuru bacu ba papa na ba mama na bakuru bacu bandi urugamba rwo kuzana ububyutse bwananiye, babeshejwe mu myobo no kwishakiramo comfort zone, ahantu hameze nk'aho ari heza ariko nta kintu cyo kungukira imana bari kuhakora. Abajene rero ikintu nababwira ni kimwe, nuko uru rugamba niturutangira bakuru bacu bazanaturakarira, kuko bakuru ba Dawidi baramubwiye ati kandi ubwibone bwawe turabuzi. Hari igihe bakuru bawe bazakubwira ko ibyo bintu wihandagaje gukora utabishobora, byananiranye, nizo mpinduka utangiye kuzana ntabwo wazishobora, ntiwazikorera i Kigali, ntiwahindura isi uhereye i Kigali. Ariko ikintu mbabwira nuko umwuka w'Imana ari muri twebwe. Yesu nashimwe. Umwuka w'Imana ari muri twebwe, nubwo hari uwabifata nk'ubwibone, ariko aka karere kacu dutuyemo ko muri Afurika y'ibiyaga bigari, aka karere gafite amasezerano. Dufite amasezerano y'uko ububyutse buzarivayivinga isi mbere y'uko Kristo agaruka, buzahera muri iyi zone yacu. Umujene rero namubwira ko iki nicyo gihe cyacu. Tumaze igihe kinini ba pasiteri barasenze, basenze ibyo basengeye, amajyambere basengeye, twebwe tuyabayemo. Twaje dusanga turi kurya ibisubizo by'amasengesho y'ababyeyi bacu. Ntidushobora kwicara rero ngo tuvuge ngo turi batoya, Dawidi yishe Goliyati afite imyaka ingahe, Mariya yabyaye Yesu afite ingahe, Yosefu yanze gusambana afite ingahe. Dufite ibyitegererezo, ariko no mu gihe cyacu ntidukeneye kuzumva ububyutse nk'amateka tuzabura icyo tubwira abana bacu. Tujye tubabwira ngo bapapa bagize ububyutse. Mu gihe cyacu nasoza mvuga ko mu gihe cyacu ububyutse burashoboka. Umujene uri kutwumva, umukobwa, umuhungu, mu gihe cyacu ububyutse burashoboka. Yego, reka nsoreze kuri Bonheur. Twabonye digital life turimo kuri ubu ngubu, turabona ama Instagram atushishikariza kumera nk'umuntu runaka. Uno munsi twamubona kuri pano avuze ibintu byiza, tukumva we want to be like him. Oha, noneho bwacya ukumva ngo yinaze hasi, kumva ko ni ibintu bibaho. Niba role model wanjye yinaze hasi, nanjye ntabikora. So twebwe rero nk'urubyiruko ruri mu bubyutse, izo social medias tugiye kuzikoresha gute? Murakoze cyane. Ndagaruka kuri vision ya Youth Time Revival cyane. Iri muri Jeremy 31 umurongo wa 33. Haravuga ngo ariko nzasezerana isezerano n'inzu ya Isiraheli, ngo hanyuma y'iyo minsi isezerano nzasezerana nabo ngiri, ngo nuko Uwiteka avuga ngo nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo, ngo kandi mu mitima yabo niho nzayandika. Kimwe mu bibazo mbona biri gutera iyo crise nuko abajene cyane bari mu nzu y'Imana bitwa ko bari mu rusengero bakijijwe, n'abashomeri mu isi y'umwuka. Nta bintu dufite turi gukora. Umwanya munini turi kuwufata kubera ko dufite ubushomeri mu mwuka. Tujya gushaka abajene bo hanze, bo bari mu kazi, basa nkaho bo bari gukora. Twebwe ko dusa nkaho dushomereye rero, turi kugenda tukajya gushaka bo ibyo bari gukora ngo turebe ko natwe twabishobora, tukisanga tutabishoboye, kuko ahantu dutewe nta potential dufite yo gukora ibintu bisa nk'ibintu bari gukora. Iyo tuje twisanga dusa nkaho turi gupfa ubusa. Reka nkubwire, ba mama bacu bamaze iminsi bari gusenga, n'aba papa bacu. Iyo basengaga igihe kinini, Imana yavuganaga nabo ikabahishura ibintu bitandukanye, ariko mu gitondo bagasubira mu masengesho, Imana ikongera ikavugana nabo. Dusa nkaho twebwe tubaye generation Imana iri guhamagarira gusenga, ariko tukava mu masengesho, ibintu Imana yatuvuganye natwe tukajya kubishyira mu bikorwa. Ntago ububyutse buzadusanga ku musozi turi gusenga, ntago ububyutse buzadusanga mu mazi hahandi tuba turi gusengera. Hariya tuzavanayo ubuzima bw'Imana n'imbaraga z'Imana na viziyo y'Imana, tumanuke tuze muri sosiyete. Dufite ikibazo gikomeye cyane cy'uko mu rusengero hahindutse comfort zone. Iyo dusohotse mu rusengero tuba tuvuye mu Mana.
iyo twinjiye mu isi tuba tugiye mu isi y'abapagani. Hari ahantu ntabwo turabona ko Imana ikeneye gusohoka mu nsengero ikamanuka ikajya muri ziriya sosiyete zacu tubayemo za buri munsi. Byanga byakunda umujene ukora muri banka uyu munsi azi neza ko abonana n'Imana ageze mu rusengero. Iyo ageze muri banka nta mana iba igihari, haba hari bosi we n'abakozi bakorana. Turi gutekereza ngo muri banka dushyireyo ubwami bw'Imana. Turi gutekereza ngo tube inshuti n'Umwuka Wera kugera ku kigero tutahurira nawe mu rusengero, dura no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nibwo turaza kwisanga dufite imirimo yo mu bwami. Yesu igihe kimwe yarabuze ababyeyi be bamubonye aravuga ngo nyine ndi muri business za data. Ese abajene bagenzi banjye bankurikiye, mujya mugira igihe ubuzima bwanyu bwa buri munsi hanze y'urusengero muri business za data? Niyo mpamvu abanyamakuru dufite Imana yashyizemo umuhamagaro uyu munsi bakagombye kuba bari kuzana influence kuri social media. Baricaye kubera ko mu rusengero ntago bigeze bemera ko kariyeri bayerekanamo Imana ukuntu yayikoreramo. Batwereka ko calling ari cyo gice gikoreramo Imana. Turi kuvugana n'abajene batandukanye. Hari abajene ashobora kwicara hano twese tugaseka tugatembagara kandi tugaseka igitwenge cyiza kirimo kuramya no guhimbaza. Izi mpano zikeneye gukora. Njyewe ku ruhande rwanjye nabwira umujene wese ukijijwe ngo atangire agire umushinga wo kugura kamera, kuko turi gusaba ko twinjira mu gihe cyo kubana n'Umwuka Wera ku kigero aka activity kose nkakora nzi ngo Imana iri kuvugana nanjye iki kintu kuri iyi activity. Niryo jambo dusomye hariya ngo nzandika amategeko yanjye mu mitima yabo. Dukeneye kubana n'Imana kugera ku kigero njyewe iyo ngiye ku isoko ngendana n'Umwuka Wera, kandi ubwo mfite kamera nkakora ibikorwa Umwuka Wera ari kumbwira gukora, nkabishyira kuri social media. Hari ubuzima bw'Imana byazana. Nimba muri kubibona neza, abajene badakijijwe niyo bagiye kuri piscine aho bagendana kamera, batuzonze ku kigero nta hantu na hamwe bari kujya nibatwereka ubuzima bwabo bari indani mo hariya. Twebwe dusa nkaho ubuzima bwacu ni ibanga. Urabona ba mansero ukuntu babayeho, bapfuka umubiri wose. Ntago tugiye kwipfukura ngo twiyambike ubusa, tugiye kwipfukura abone Kristo utuye muri twebwe. Tugiye kwiyambika ubusa kugira ngo barebe twebwe ukuntu twapfuye, ahubwo Kristo ari we ufite ubuzima muri twebwe. Ndabasaba rero bajene bagenzi banjye aho muri hatandukanye kugira ngo mwemerere ubuzima bw'Imana butembe bugere na hahandi tutigeze twigishwa ko bwagera. Bugere hariya mu gikoni utetse, bugere hariya mu cyumba ugiye kuryama. Nubuhe buryo Umwuka Wera ashaka kuryama, nahe masaha ashaka kubyukira. Nibyo pastor yari kuvugaho. Timing yacu yarapfuye kubera ko ni twebwe tuyobora agenda yacu. Twemerera Umwuka Wera ayobora agenda yacu. Hanyuma icyo gihe amategeko y'Imana azaba yanditswe mu mitima yacu. Imana ibaho umugisha. Amen. Reka dusoza dusabe pastor kugira ngo adusengere dusoze iki kiganiro. Nikiba ari ikiganiro gisanzwe, ahubwo Umwuka Wera agende akore ibyo byateganyijwe gukora mu mitima y'urubyiruko, cyane cyane kuko ariho twinfluence. Murakoze. Mana Data wa twese uri mu ijuru, iyi niyo tere yo gukoreraho duhaye. Turagusabye ngo uyitere uduhaye iki kibuga, aha hantu uhakorera umurimo wagambiriye gukora. Turakwinginze, turaguhendahenze kubw'umurimo wawe ngo iki kiganiro giherekeze ubutumwa bugitambukiyemo, abazacyumva abazakireba kizagira umurimo munini gikora muri bo, kandi kibe imbarutso ya bwabo byutse badusezeranije. Dusengeye uyu murimo, dusengeye abawukora, twebwe twese igihe cyose cyo guhura ujye uduha bagaje ikwiriye, uduha ibyo guha abantu bawe, kuko nicyo wadusigarije, nicyo watubikiye kugira mu gihe nk'iki tugukorera uyu murimo Mwami. Ngaho dufashe rero bizagende neza, iri koranabuhanga dukoresha Mana uduha ibikwiriye byose, kandi uriho umugisha. Bashiki bacu na bene data ubaho umugisha. Ijambo ryawe ryaratubwiye ngo nta na rimwe uzamanura ijambo ngo rigende rigaruke ubusa, ahubwo uko rizaza rizahaza imvura ubutaka, rizameza imyaka riyeze, maze ribonera abantu imitsima yo kubatunga. Ndagutuye ngo iri jambo aba ari kurizagaruka rikuzaniye icyo waritumye. Urakoze kubyumvise, mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu. Amen.